imorenge.com. twababwiye kuba tugitangira dufite ama media hangaha radio RTM ya Minembwe tubicishaho ama communique tukabiyambaza buri gihe iminsi yose y'iposho bazi ko turakuri sarongo ariko ibarabara dufite rirafuye umumotari aca muri quartier bagatanga kumwangorega bazogonga abantu bazacaye dufite amabarabara banze gukoresha icyo ni kimwe turasaba kugira ngo abashefu bahaguruke aha duhagaze ni ku rumumu hari abashefu hari inzira zica muri quartier kubera amamoto yabuze ahazozanye amabarabara yabaye ibinogo yabaye amazi urabona ahantu mpagaze ukuntu hameze ariko twiho kuraje kugira ngo wenda turebe kuko byibuze abaturage boza bagenda nkuko bikwiriye uko dushoboye turasaba abashefu turasaba leta dufite hano ihaguruka idufashe dukorere igihugu cyacu ariko ibintu byo kuvuga mu magambo bataba batwereka ibikorwa barabizi kandi bazi kuko tugwire gukora ibarabara dusaba abashefu ngo bahaguruke bose runundu irundu karingi no kugezerera mu mikenke kuko moto ziravaha zikarenga za mibumbe badufashe kugira ngo abaturage Minembwe igire ibarabara abaturage bagende neza n'abakozi b'amamoto n'imodoka babashe gukora nk'uko bikwiriye hari ikindi kibazo ahangaha ngo umutari ariko muca abantu amafaranga menshi cyane kuva mu Minembwe ugera mu mibunda mutanga mu mikenke muca abantu amafaranga angana gute ubundi bisanzwe mbere byari 2020 ariko ubu bizaza bizamuka imorenge.com imorenge.com